Abantu bakomeza gukina urwenya no gukora ibihuha bigamije gutesha agaciro imyemerere. Ndagira ngo mve kano kantu. Mu gihe abandi bababatiza kugira ngo ibyaha mwaba mwakoze byose bibashireho, njyewe ngiye kubabatiza kugira ngo ibyo mukora bizabagireho ingaruka. Ese nawe uri kudukurikira, ibi bintu bibonamo ikibazo cyangwa ni ukutumva neza icyo comedy icyo ari cyo? Ish Kevin, gera hino nkubatize. Manura urwo ruhaza. Kugeza ubu ntabwo humvikana neza icyo Katolika irimo irashinja uyu musore. Ndakubatije mu izina rya polisi, umunsi umwe bazakugwera utumuri ku ruhekenya. Uwo ni umwe mu banyarwenya banenzwe n'uyu musenyeri, ndetse aho yakomeje avuga ko kiliziya itabikora mu buryo bwo ku mugaragaro, ariko ikomeza kuvuga mu buryo bwiza mu gihe cyose. Yemeje ko ibikorwa nk'ibyo bikwiye gukurikiranwa kandi hakabaho uburyo bwo kubirwanya igihe cyose, mu gihe cyose hagamijwe kubungabunga uburenganzira bwa buri wese. Urugero rero yatanze, dore ko urugero yagiye agarukaho cyane cyane ku mbuga nkoranyambaga, ni umunyarwenya witwa Pirate, nk'uko wari umaze kubireba, wo muri Gen-Z, uherutse gukina urwenya yishushanyije nk'umupadiri, ndetse n'undi witwa Buridiru. Ngira ngo uyu mutipe muramuzi, akenshi ajya akora urwenya rwe agaruka akavuga ibiri kujya mbere cyangwa se ibiri gucicikana ku mbuga nkoranyambaga, ariko akabivuga mu buryo bwa gipadiri, ndetse ukajya wumva twa tuntu tw'inzogera. Ariko uraje mu kanya uragenda wumva kamwe mu gasampo uburyo akoramo uyu mutipe. Ngira ngo amaze kumenyekana cyane cyane ku mbuga nkoranyambaga. Nuko Regisiyusi aterwa na roho wo kujya yikazanurira abafiyemeri, ngo akajya abashingira amaceno, ku buryo yanararaga yiga uburyo azafunguza nyirabukwe, ngo wari ufunganye na ba Fatorojiyasi i 1936. Nibwo uwo Regisiyusi ahuye n'uwitwaga Mikiyusiyana, ngo wari waratewe inda y'indaro, abamurarikiraga baramurambiwe, bagaporomota batereteshaga ko baziranye na ba Debenusi barananiwe kumuporomotinga. Nuko Regisiyusiyasi gukunda Hunshenche kwe bituma abyigiramo Croix Rouge, nibwo atangiye kumukuruza za sosoma forutifiye, ibyahi by'umwana aramesa, maze ajya gufata n'irembo kuri nyirabukwe wari ufungiye i 1936. Bukeye umukobwa amaze kwigira nka ba Ubwo rero nawe wamamaye cyane cyane kuri mbuga nkoranyambaga, agenda agaruka kuri ubwo buryo ni style ye akoramo ibijyanye no kuvuga amakuru agezweho cyangwa se uburyo ibintu biri gucicikana ku mbuga nkoranyambaga, ariko abantu aha ngaha bakongera.